echumbuwa waro wa komo inguma wabaye muganga w'imitima. Umunsi w'amakuba ufise gusenga kwanje, umunsi w'ibyago waranyumvise, nanjye mfite intego nzagumana nawe. Gutembe mu buryo bwuzuye ni n'ubuhamya bwo kumwira ngo humura turi kumwe, humura turahari, ntabwo twasimbura abo wabuze, ariko ufite igihugu, ufite itorero, ufite korali, ufite abaturanyi. Imana izakwega muri twebwe, uzabona umugisha, uzakomeza guhirwa. Rero ibyo ni ibintu dukeneye gukomeza gufatikanya umunsi ku wundi, ariko bikanajyana no nuko ba bantu bafite amateka atandukanye tugiye kubanisha mu muryango nyarwanda. Urugendo twahisemo nk'itorero kubaha ibiganiro, ubu hari n'igihe tubasanga mu magororero aho bari kujya kubaganiriza. Rero ibi nabyo tuzabikomeza mu rwego rwo gukomeza kubaka umuryango nyarwanda. Amashwi y'abana bato batabazaga, be maso yanjye ko wabonye ibikomeye, be mutima wanjye ko wakiriye ibiremereye. Hari mu mwijima mubi, hari mu rusaku umubabaro, amajwi menshi y'abakuru batakaga cyane, amajwi y'abana bato batabazaga, be maso yanjye ko wabonye ibikomeye, be mutima wanjye ko wakiriye ibiremereye. Jambo w'Imana, Jambo w'Imana, Jambo w'Imana, Jambo w'Imana, Haleluya, yewe Yesu Kristo, yewe Yesu Kristo, yewe rukundo wagaruye umucyo ku gihe cy'umubabaro, wa komo inguma wabaye muganga w'imitima. Ugiye cy'umubabaro wa komo inguma wabaye muganga w'imitima. Yeah.
Dufite byinshi byo gushima Yesu we warakoze
umutima wawe rwose uragutse twese dukwirwamo dufite byinshi byo kuvuga dufite byinshi byo gushima Yesu we warakoze umutima wawe rwose uragutse twese dukwirwamo kudusura yaje ari umushyitsi ukenewe icyo gihe cyari kibi cyari igihe cy'amakuba ibikomere bikiri bibisi yaje afite igiseke yaje afite igiseke cyusuye umure cyari kirimo gukomera ndetse no kubaho yaje afite igiseke yaje afite igiseke cyuzuye cyari kirimo amahoro cyari kirimo gukomera ndetse no kubaho egeranye impfubyi zose egeranye izo mpfubyi zose arazikaniriza yegeranya n'abapfakazi arabahumuriza yegeranya impfubyi zose yegeranya izo mpfubyi zose arazikaniriza yegeranya n'abapfakazi arabahumuriza Yesu yegeranya impfubyi zose yegeranya izo mpfubyi zose arasikaniriza yegeranya n'abapfakazi arabahumuriza yegeranya impfubyi zose yegeranya izo mpfubyi zose arasikaniriza yegeranya n'abapfakazi arabahumuriza kubaho
zari zuzuye mu gihugu zibabaye buri wese yibazaga kuntu zizamera uwo zirebaga yaravugaga ati izi mfubyi zizaba izanjye ariko Imana irakomeye uwo babonye wese aratanga ati be Umwana yarakuze kandi yariyubatse Wa mwana yarashibutse yabaye umugabo Yakomejwe amaboko agwiza imbaraga Yabonye umugisha kuntu bw'Imana Wa mwana yarakuze Wangana yarashibutse yabaye umugabo Yakomejwe amaboko agwiza imbaraga Yabonye umugisha kuntu bw'Imana Wangana yarakuze kandi yariyubatse Wa mwana yarashibutse yabaye umugabo Yakomejwe amaboko agwiza imbaraga Yabonye umugisha kuntu bw'Imana Yabonye umugisha kuntu bw'Imana Yabonye umugisha kuntu bw'Imana Yabonye umugisha kuntu bw'Imana Bakomere, ah, oh, oh.
ndagukomeje komera ukomere iyaturiza cyagihe n'ubu turi kumwe iyaturokoye urupfu rukomeye n'ubirakomeje imana irera iyaturokoye urupfu rukomeye n'ubirakomeje ndagukomeje komera ukomere iyaturize cyagihe n'ubu turi kumwe iyaturokoye urupfu rukomeye n'ubirakomeje imana irera iyaturokoye urupfu rukomeye n'ubirakomeje ukomeje komera ukomere iyaturize cyagihe n'ubu turi kumwe iyaturokoye urupfu rukomeye n'ubu birakomeje imana irera iyaturokoye urupfu rukomeye n'ubu birakomeje
ndagukomeje komera ukomere yaturinze cya gihe n'ubu turi kumwe iyo turokoye urupfu rukomeye n'ubu birakomeje imana yera iyo turokoye urupfu rukomeye iyo turokoye urupfu rukomeye iyo turokoye urupfu rukomeye yarakoze yaradukijije iyo turokoye urupfu rukomeye umwijima kato twongere duhumurize abanyarwanda mwese mutwumva by'umwihariko abarokotse jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 kandi tunashimira ababigizemo uruhare bose rw'igihugu tukagishimira kuko igihugu ubuyobozi bwacyo guhera ku ngabo zahagaritse jenoside yakorerwaga abatutsi mu 1994 n'imiyoborere twakomeje kugira mu gihugu yashyize imbere ubumwe bw'abanyarwanda byabaye umusingi wo kubakiraho amahitamo dukwiye kugira buri munsi ikindi nuko mu cyo dukuramo harimo ishimwe ry'ibimaze gukorwa kumva ubuhamya bwa Faina n'ubw'abandi batandukanye dufite uyu munsi harimo ishimwe ry'ibimaze gukorwa hakabamo ariko n'umukoro dufite imbere yacu ijambo twasomye aho twasomye muri mu butumwa mu rwandiko Pawulo yanditse rwa kabiri yandikiye Abakorinto ho Pawulo yatangira muri icyo gice aravuga ngo hashimwe Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ari niyo data wa twese w'imbabazi n'Imana nyir'ihumure ryose iduhumuriza makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana hano irishimwe dukura muri ubuhamya bwa Faina nuko ni kifuzo Emmanuela aduhaye cyo kwakwiye kwiyongera abantu bafasha mu bijyanye n'isana mitima Faina kimwe n'abandi ni byiza kumva ngo urugendo dufite umutwaro dufite mu gukiza igihugu by'umwihariko mu gukiza wa muntu w'imbere ntabwo ari umurimo wakorwa n'urwego rumwe ntirwakorwa n'umuntu umwe na niyo mpamvu dukeneye kubifatikanyamo twese hari icyo wavuze uburyo iyi minisiteri ikwiye kwitabwaho igahabwa imbaraga nk'itorero ADPR mu byo twakoze harimo ko iki gikorwa cy'isanamitima cy'ubudaheranwa kiba kimwe muri departement dufite ku itorero ryacu ari n'impamvu turi Manuela nk'umuntu urimo izo nshingano umunsi ku wundi muri iyi minsi yashize ku bufatanye na Minubumwe hari n'undi mukozi budufite uburi gukora inyigisho nk'izi mu rurembo rwa Huye rero ni byiza ko iki kitaba ikintu gikorwa mu kwezi kumwe cyangwa se mu minsi ijana ahubwo gikwiye kuba kimwe mu bintu by'ibanze bikorwa umunsi ku wundi urugendo rw'isanamitima urugendo rw'ubudaheranwa bukwiye kuba amahitamo ya buri torero ya buri rwego rwose niba ari itsinda rya korari mu byo bitaho hakaba no kwitwa ni gute turi gufatanya mu isanamitima turi gufatanya mu budaheranwa ni gute turi gufatanya kugira ngo n'ufite igikomere nawe tumufashe tumwomore ni gute muri amatoro dufite atandukanye mu gihugu hose sindi kuvuga ADPR gusa ndavuga amatoro n'amadini ari mu gihugu cyose ni gute uyu murimo udahinda ku muntu w'umuntu umwe ahubwa w'umurimo w'itorero ariko ni na gute uyu murimo uba inshingano twibazaho dukoraho umunsi ku wundi tubashima ibimaze gukorwa mu rugendo rwo kwiyubaka
kandi n'intego dufite yo kwibuka twiyubaka ariko iyo urebye ubona uyu munsi n'urugendo rw'igihari rwacyahari kuko mu bushakashatsi bwakozwe na muri 2018 na RBC bwagaragaje ko gatatu hari mu banyarwanda bakozwe ubushakashatsi batatu n'ibice bitandatu ku ijana bafite ihungabana buriya uwo mubare bari munini ariko bunagaragaza ko mu bafite ihungabana 26% n'ibice 25% ku ijana ni abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko ahandi dukeneye kwitaho ni mu bizibuko kuko ubizibuko uko rumeze none nibyo bitwereka umurage turi gusiga nibyo bitwereka igihugu dufite mu myaka iri imbere muri 2021 unit club nabo hari ubushakashatsi bakoze ku bijyanye n'ihungabana basanga 99% mu byuko rwakozweho ubushakashatsi bagaragaje ko 99% by'ubyuko gutazi inkomoko bafite ihungabana nibikomere rwa byuko wa mwana utazi se utazi nyina utazi inkomoko ye 99% babo bafite ihungabana bafite nibikomere 87% ry'ubyuko rw'abakotse jenoside nabo bafite ibihungabana bafite nibikomere 69% ubyibuko rwavutse kubafashwe ku ngufu nabo bafite ihungabana nibikomere 43% uru n'ubyibuko bavutse ku mpande zombi aba nabo ubona bavutse ku muri ya miryango yagize uhari muri jenoside ndetse n'imiryango y'abakotse jenoside aba nabo bafite ihungabana nibikomere 14% n'ubyibuko rwavutse nyuma ya jenoside bufite ihungabana nibikomere utabayeho mu gihe cya jenoside iyo urebye iyi mibare rero mu rubyibuko uhita ubona impamvu mu kwiye kwitabwaho iki kijyanye n'isanamitima no gufashanya mu rugendo rwo gukira ibikomere ibi kanajyana n'icyo nuko ibikomere n'ihungabana ni ikintu abantu bahegekanye nicyo twita intergeneration trauma kukuba dufite 14% y'abana bavutse nyuma ya jenoside bafite ihungabana bafite ibikomere kandi bishingiye kuri jenoside kandi bo batarabayeho mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi nuko ryahungabana umubyeyi we afite yamwonsa naryo abarimuhereza iyo yagize igihe cyo kumva muri we yongeye kwigunga yihishe wa mwana nubwo atazi uko byagenze yisanga abifite rero mu bikorwa byo kwitabwaho hari ibyitorero gukora bijyanye gufasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi batishoboye ariko iki kijyanye n'isanamitima kijyanye no gukira ibikomere abantu bakwiye kugifata nk'ikibazo kitureba twese kuko igihugu kiri gutera imbere ni byiza turi kwiyubaka ni byiza turi kubaka ibikorwa remezo kandi dukwiye no kubishima tunabishimira Imana buriya ahandi hantu umuntu akura imbaraga zo kudaheranwa ni ukwima ni ugukora amahitamo yo kwima umuntu wateguye jenoside nawe yikoze icyo ashaka kubona kwari ugusenya umuntu kwari ukurangiza ubwoko kwari ugusenya igihugu kwari ukuvuga ngo ntihagire usigara rero iyo warokotse uko ugira imbaraga zo gukora zo kwibeshaho zo gutera imbere uba iyo utanze ikinyonyi cyo washakaga uba uburijemo wa mugambi we rero aha nk'itorero kimwe mu byo twahisemo kirimo ko iyi gahunda iba imwe muri gahunda zihoraho z'itorero hari ibikorwa bitandukanye bimaze gukorwa hirya no hino mu gihugu kuko ubu twagize amaprogramu 30 niyo dufite muri buri kare dufitemo programu yigisha iby'isanamitima no gufasha mu byo gukiza ibikomere kandi tunahugura abantu babikora umunsi ku wundi kuko binajyana burya n'ubumenyi abantu bafite bumva nko mu itorero hari igihe umuntu yabaga yahungabanye abantu bakagirwa n'abadayimoni ntibamenye ko ari ingaruka za wa mutwaro sosiyete yamwikoresha adashoboye
adashoboye ko yababaye ibirenze ibyo ashoboye kwihanganira byageraho yagira amarangamutima ashingiye kuri ibyo bakagira ngo ni ikindi kibazo kidasanzwe ariko uko abantu bagenda baganirizwa bahugurwa icya mbere hari imyumvire igahinduka ukwihinduka niko abantu batangira gufatikanya rwa rugendo uyu munsi rero mu ahantu 30 mu gihugu muri buri karere harimo gahunda yo kwigisha yo gufasha abantu mu rugendo rw'isanamitima mu rugendo rw'ubudaheranwa dufite abantu bamaze guhugurwa 228 bakora uyu murimo iyo umurimo Emmanuel akora hari abantu 228 bari hirya no hino bakora uyu murimo w'inyigisho w'ibiganiro barimo n'abafayina bamwe n'abafayina bafasha mu rugendo bamwe bamaze gukira nabo bifashishwa mu guhura abandi muri abahagimu 108 bari muri za program ziri mu gihugu ariko ikindi nuko twahisemo kwiyumurimo kwerwa muri za kaminuza kuko ubu harimo 48 ubu bari bahuguwe babikora muri kaminuza zitandukanye impamvu twabonye muri kaminuza akenewe nuko ni byiza kwita ku rubyiruko niho hari rwa rubyiruko mu kwita ku rubyiruko rero twabonye inyigisho zikwiye kujya muri ba banyeshuri bari muri kaminuza urumva baba bari kwiga ari bagiye no kurangiza ngo bajye mu buzima bwo hanze mu kazi iyo bakajyanyemo bya bikomere rero batafashijwe rimwe na rimwe hari igihe usanga na kakazi ubwabyo byagoranye cyangwa se binaniranye rero uyu mubare uracyari mutoya birumvikana hari abantu barenga 100,000 bari muri fase ya kabiri kuko urugendo rw'isanamitima n'urugendo iyo barangije icyiciro cya mbere baba bari ku rwego rw'uko ibikomere bari bafite ntacyo bikibatwaye mu kubadindiza ngo basubize inyuma ariko bakomeye gukomeza gufashwa muri rwa rugendo rw'umunsi ku wundi hari icyo bavuze kijyanye n'aya matsinda fine yaduhayemo ubuhamya ubu dufite amatsinda 28 hirya no hino mu gihugu hari Gisagara hari ari Nduba hari Muganza hari ari Nyanza aya matsinda abahuje abahuriyemo abantu twagiye dufashwa mu rugendo rw'isanamitima barokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko akanabamo n'abava mu miryango yagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi harimo ndetse n'abafunguwe harimo n'amatsinda y'urubyiruko ahuje rwa rubyiruko kuva muri amateka yose atandukanye u Rwanda rwahisemo amahitamo meza ariko akomeye yo kubumwe yo gukomeza kubaka igihugu twese dufatanije finally we yabivuze umuti urahari ariko nyine urakomeye ariko kuba ukomeye igihugu cyacu gikomeye kurenza ibyo byose na niyo mpamvu dukwiye gushaka imbaraga umunsi ku wundi zo gushobora kunywa uyu muti no kuwutanga nk'itorero ibimaze gukorwa turabishimira abanyetorero mu buryo butandukanye ariko dukomeza no gusabwa umuntu wese kumenya ngo ivuga butumwa ibiganiro inyigisho zo gufashanya mu rugendo rwo gukira ibikomere rwo gusana umutima mu rugendo rwo kubaka ubumwe mu rugendo rw'ubudaheranwa bigatureba twese hari itorero nka institutio cyangwa se tuvuze ngo hari ADPR hari urembo hari handi ku itorero hari paruwase ariko bikanaza ku muntu ku giti cye kuko pasteur Abeli tunamushimire kimwe n'abandi bagize uyu mutima wo gufasha abatutsi bari guhigwa bakabahisha aho bari hose batwumva turabashimira uyu murimo bakoze kuko umurimo bakoze hari kimwe mu byo werekanye nuko byarashobokaga kuko mu bintu bwa Yesu no yarababaye cyane mu bintu byababaje Yesu cyane nko ku Rwanda ni ukubona igihugu cyavugiyemo ubutumwa bwiza imisozi yose ubutumwa bwigisha Bibiliya ivuga ubumwe ivuga urukundo ariko babantu bahagaze mu rusengero babandi babwigije bwa butumwa ngira ngo ni nacyo kintu cyabanje no gutinda mu rugendo rw'amatorero gufata inshingano mu
mu gusana imitima mu rugendo rw'ubumwe rw'ubwiyunge abantu babanje kugira igihe cy'ipfunwe cyo kubona abanyetorero kubona abantu bari mu rusengero baragize uruhare muri genocide bakica kandi bari bafite bibiliya ibyigisha nk'icyaha gikomeye ibyo byabanje gutera ipfunwe ariko tunashimire abarinze imbuto z'ubutumwa bwiza tubashimire abarinze imbuto z'ubutumwa bwiza tubashimira ikingiki niyo Yesu akirebye akavuga ati ntabwo naruhiye ubusa ntabwo naruhiye ubusa ariko uyu munsi ni igihe abantu bakwiye noneho guhaguruka naho bagiye bananirwa umwe wananiwe agakora icyaha ndengakamere agakora genocide uyu munsi abasha gusaba imbabazi kandi nyuma yo gusaba imbabazi mwumvise ko turi mu gihugu cyiza turi mu gihugu cyemera gitanga imbabazi nyuma yo gutera iyo ntambwe uba ukinafite amahirwe yo kwakomeza ugakora umurimo kugira ngo Yesu nabwo nareba abone ko nyuma y'uko wateye intambwe yo kwihana ukagaruka mu nzira utaheze hahandi ahubwo watanze umusanzu wo gukomeza kubaka igihugu mu byo rero turi kwitaho uyu munsi kimwe ni cyuko twabonye ibyiza ko ibikorwa byo kwibuka abantu batangira gutegura abantu kare buriya mu kwezi kwa gatatu twagize umwanya w'amahugurwa yo guhugura abapastori bo mu rwego rwo kubafasha kumenya ngo mu gihe cy'icyunamo ni hamwe mu gihe abantu bagaragaza amarangamutima ashingiye ku mateka y'ubuzima banyuzemo kugira ngo abapastori babashe kugendana nabo habamo aya mahugurwa n'ibiganiro ariko ikindi itora ikora ni icyo gutegura gahunda zo kwibuka hirya no hino ubu byibuze muri buri paruwase hari umunsi uzabaho kwibuka ku nshuro ya 29 bakagira ibiganiro bakumva ubuhamya bakaganira ibyo birimo gufasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko birimo n'uko uko abantu basangira ya makuru basangira bwa buhamya bakumva n'ubuhamya bwa fayina byashobotse burya hari n'undi uvuga atari kubwo fayina byashobotse nanjye bigashoboka rero izi gahunda zo kwibuka karwongere dusabe abantu bazazitabire aho buri paruwasi yabo yose izabikorera ni ibiganiro byiza ni ibiganiro bifasha kandi ikindi mbashishikarize ko bazabigarikiye ku rubyiruko rwitabira murabona ko ihungabana umubare w'ihungabana mu rubyiruko uri hejuru kandi ibi biganiro biri mu bituma bamenya ukuri kuko urubyiruko rwakira inyigisho zitandukanye cyane cyane ko uyu munsi abantu bahakana n'abapfobya jenoside bifashisha uburyo bw'ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga kandi abazijyaho cyane ni abantu b'urubyiruko rero birumvikana ko biciye muri izo mbuga babasha kumva inkuru zitandukanye rimwe na rimwe zibabwira amateka y'u Rwanda mu buryo butari bwo ariko uko abantu baza muri izi gahunda zitegurwa z'ibiganiro muri ibi bihe turi kwibuka bifasha na rwa rubyiruko kumenya amahirwe kumenya icyo umuntu yakora kugira ngo atambuke arenge aho we yabonaga atagishoboye kurenga ikindi ni uko dukomeza gufatikanya mu kubaka umunyarwanda mu kubaka umukristo mu buryo bwuzuye harimo roho mu buryo bw'umwuka ariko harimo n'imibereho ye hariho imibereho ye ibyo kumuteza imbere ibyo kumuvana mu bukene ibi itorero turabikora ariko ni na byiza ko n'abantu bose ku giti cyabo bakomeza guharanira icyo bakora muri urwo rugendo muri urwo rwego rwo gufasha umuntu kumuteza imbere mu buryo bwuzuye urwo rugendo gutera imbere mu buryo bwuzuye n'ubu buhamya bwo kumwira ngo humura turi kumwe humura turahari ntabwo twasimbura abo wabuze ariko ufite igihugu ufite itorero ufite korari ufite abaturanyi Imana izakorera muri twebwe uzabona umugisha uzakomeza guhirwa rero ibyo ni ibintu dukeneye gukomeza gufatikanya umunsi ku wundi
ariko bikanajyana no nuko ba bantu bafite amateka atandukanye tugiye kubanisha mu muryango nyarwanda urugendo twahisemo nk'itorero kubaha ibiganiro ubu hari n'igihe tubasanga mu magororero aho bari kujya kubaganiriza rero ibi nabyo tuzabikomeza mu rwego rwo gukomeza kubaka umuryango nyarwanda ikindi nuko hari n'ibyo nyine tuzakomeza gushyiramo imbaraga ubona bikenewe ari ukwandika aya mateka kuyandika birimo gukomeza kuyumva nk'ayacu birimo kuyarinda ariko birimo n'uburyo bwo kuyasangiza abatoya ubona ko faina imyaka uko igenda yegera imbere hari igihe tuzaba tudafite abantu baduha ubuhamya bw'ibyo banyuzemo aribo bahibereye niba tugenda tubona rero urubyiruko rungana kuriya rw'abantu bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi bafite ibikomere bafite ihungabana ni ikitubwira ko uyu murimo si umurimo urangira muri uyu mwaka urangira mu myaka itanu imyaka 29 irashize ariko turumva ari ejo hashize rero kwandika aya makuru kwandika aya mateka ni nk'itorero ku ruhande rw'itorero ni ikidufasha ko tuzabona ubuhamya bwo gukomeza gufasha n'abandi bazaza nyuma faina atagihari kugira ngo abibwirire imbona nkubone ikindi faina ashobora kutagera mu matorero yose mu tugari twose mu duce twose ariko uko twandika aya mateka biroroshye ko uyakwiza n'ahandi n'abandi bakayabona kandi bikanavuguruza n'abafite andi banditse atariyo cyangwa se afite ibindi bavuga bitari ibyo iki rero kiri mu bizakomeza gukorwa ariko ikindi nicyo kwibaza noneho mu buryo bwa scientifique ni gute dushyiraho ibigo ni gute dushyiraho amavuriro afasha koko kuri babandi bageze kure bitewe n'ihungabana nk'itorero uretse ibikorwa bikorwa amatorero no mu maparuwase no mu ndembo tukanatekereza mu buryo bwagutse ni biki byakomeza gukorwa rero ndashaka gusoza n'ubundi nihanganisha ariko nanashima igihugu cyacu ubuyobozi bw'igihugu nshima amahirwe butanga nshima ko aya mahitamo yo kwibuka ariko twiyubaka ni amahitamo azagira umumaro n'abadukomokaho Yesu abaha umugisha kandi koko dukomeze twibuke twiyubaka sanagura amarira ku maso yacu urupfu ntiruzongera kubaho ukundi ububabare twagize guhumure tuzahozwa mu rurembo rw'iwacu tuzaruhukirayo gusanagura amarira ku maso yacu urupfu ntiruzongera kubaho ukundi ububabare twagize guhumure tuzahozwa mu rurembo rw'iwacu tuzaruhukirayo tuzaba abatware
Tuzaba amahoro